nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe mufitanye uwo muntu mwa mufitanye irihe sana inde naba nkubeshyerega kubera kutamenyera ko mu Rwanda babigoranye ntabwo nizi buganda ibintu by'ibinyarwanda ndakiza ku kinyarwanda ariko nyine ibintu byo byagiye kure biramva rero buryo twaga turi mu materanira kenshi akambwira atari ko rero mfite projet ngiye gukora ndarengana kuko okay na mudakunda bakobwa kandi buri imana yavuga ngo umukunda ndabukunda mugenzi wawe nkuko bikunda abantu bose bakunda bakobwa no sari mutagira inshuti y'umukobwa ngiye hazavuye umusore mbwira ati nta nshuti y'umukobwa mfite nicyo kibi cy'abantu bari kureba filimu ubungubu batabanje gusobanukirwa wowe reba filimu ukaba tubigira reality ukavuga ati siko uri kubikora none se ibyo bintu aya mashusho arifasha twongeye kubasuhuza abakunzi ba Inzozi TV tubaha ikaze mu kiganiro baba abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo tubaha ikaze mu kiganiro ngiye tujye kubana muri kino kiganiro ni Yogo za Didi Diana muri iki kiganiro sindi njyenyine dufite umutumirwa icyamamare namwakira akabibwira okay murakoze nitwa mazina yanjye nitwa Dukunda Thierry aya filime ni Tony okay Tony tuguhaye ikaze mu kiganiro murakoze cyane mu magambo arambuye wakibwira abanyarwanda Tony ni muntu ki ego Tony ni umwakte abarizwa muri sinema nyarwanda Tony ni umusore witonda ni umusore nyine ibyo akora mu buzima bwe busanzwe binyuranye n'ibyo akina kubera ko abenshi bazi ko Tony nyine yari indaya ari umusambanyi ibintu nk'ibyo ariko muri make Tony ntabwo ukomeze mu buzima busanzwe ntabwo ari ukomeze muri filime bivuze ngo Tony tubona muri filime Gashugi atandukanye na Titi dusanzwe tuzi mu buzima busanzwe. Cyane. Cyane kabisa. Tony nk'umuntu utari wareba filime Gashugi wamunyuriramo muri makeya Tony imyitwarire yiwe muri filime Gashugi. Tony muri filime Gashugi. Nanjye rige bijya bingora kuba nabye introduce ambibwira umuntu. Tony okay Tony ni umuntu muri filime Gashugi ubukunda ubusambanyi ashobora niko nabishyira muri rusange umusore ukunda ubusambanyi ni umusore warananiranye akunda abagore bafite abagabo Tony aba ari umusore wibasiye urugo rwa Gashugi agatereta ahereye kwa nyina nyina w'abana akava kuri nyina akajya no kubana be ya filime Gashugi ni kubiza Tony tukuzi muri filime Gashugi ese mbere yuko winjira muri filime Gashugi hari indi filime waba warakinnyemo cyangwa hari indi uri gukina muri iki gihe uri no gukina filime Gashugi ya zari yari projet dufite hari filime ya mbere banje gushyiramo Tarito Angel ni ya Marie France makuru mfite neza ishobora gusohoka next week azawuca kuri Genesis TV kuri Canal Plus. Bivuze ngo iyo niyo yasohotse mbere ya Gashugi wakinnyemo mbere. Niyo nakinnyemo mbere ya Gashugi. Ya, so hari n'indi twakinnye bita ingaruka z'icyaha. Iri guca kuri Hop TV. Ariko ubu ngubu iyo proje yarahagaze. So indi proje twakoze, ni proje bita My Day. Ya Aime Cardinale. Nayo n'indi proje turi gukora nziza cyane yo. Ku bari bareba filime za Junior na Rocky barayibabona trailer yawe ni filime nziza byataye Tony bwa mbere ugera kuri set ujya gukina filime baguhaye script wumvishe umeze gute muri wowe byarangoye byatari kubera ko ndabyuka umusambi tujya kuri set nange ngiye gukora ikintu numvaga nazigera nkora mu buzima bwanjye kubera ko icyo gihe nari gukina ndi umumodo
ibintu nigeze nekereza nigeze nanakora so ariko baradutoza ariko nyine muri practice so nako bikora neza ariko bwa mbere tujya imbere ya kamera nyine ewa byarangoye kabisa sinibuka kati naba narakoze kuno zingana ko byarangoye okay ese Tony apare yuko ukina filme hari akandi kazi gasanzwe waba ufite ubu nako Tony wamenye ko ufite impano yo gukina filme ryari yabimenye okay namenye ko ufite gukina filme ito nti kimana kurangira tshima gushutinga urumva uko twashutingaga uko uza kumbira kamiza imbere kamivyiro kayimenye so nageze aho ndabimenyera noneho nisangamo ko ikintu cyatumaga ni nyakamera nubwo kwangira imbere ya kamera mbere aho kuba bwo gukina byo numvaga muri gembizi so ndabyibuka hari mu kwa kabiri 2019 nibwo navuga ko na discovering iyo mpano ndavuga ati ngomerezanga Tony nkurikije uko ngiye nkubona muri filme Gashugi uri umukinnyi w'umuhanga cyane uri umukinnyi w'umuhanga ese hari ukuntu iyo umuntu ari umwana aba afite indoto avuga ngo nzabiki wowe inzozi zawe byari ugukina filme oya inzozi nawe uzaba gukina filme urebye inzozi zanjye ngeze ya football kubera ko nkina football igihe kinini kuryo numvaga football nyine ari cyo ari bwo buzima bwanjye so football nza kugira ikibazo cy'u Bugande none ngiye kwiga so football isa nkaho mba nyihagaritse so nza kuba deforme nyine ukuntu uhita wigira ndavuga atereka mbe mbyihore kugira ngo winjire muri cinema ukine muri iyo filme ya mbere wakinnye byagenze gute sanze nyine ushobora kugenda urugendo rw'uko nagiye muri cinema yego ndabyuka hari mu kwa 12 so hari mu kwa 12 nawe mfite umushuti wanjye twara Fati gukora muri bino bintu bya cinema cyane yanditse n'amafilme menshi so yaraje rimwe turi mu rugo turi gusangira gucya kandi tumaze gufata lunch arambwira ngo ariko ngo hari casting igiye kuba izabera iri top ya Marie France ashaka abakinnyi azakoresha muri tonyo nyina ashaka amaraso mashyashya ahabwa ati kandi mbona wafitinga ndamubwira ati uyu ni impano yanjye pe nanga no kujyayo mbo wageze ari kunyara amatiza mfata muto njyayo binanungwe nani ikintu narakina umva bajyanaga amafoto bashyira kuri afishe so njyayo binungwe byatare ku buryo nageze bakambwira tuzana ifoto ndabwira ati nta foto mfite nta kintu kimwe nazanye bambwira ati ntabwo byashoboka ndavuga ati mani ishimwe nawe urabishaka ndi kugenda neza ndi kumurika ku masikariye ya laptop asohoka nibwo nakubita nyina arafata arambwira tuzamuke arafata turagenda ahita abwira umusita wari uri aho aranyandika ngo azahamagarwa muri rihaso ya nuko byatangiye baze kumubagara muri yaso ngo tuye hano Kacyiru hano iwa hotel tukorera rihaso y'icyumweru tuvayo uhita tujya nyine gushutinga Tony nk'umukinnyi watangiye sinema bitamurimo iyo urebye Tony akinjira muri sinema nyarwanda na Tony w'uyu munsi na abantu babiri batandukanye kuko Tony wa kera nk'uko nabivuze ntabwo nakundaga sinema ariko ubu ngubu bitewe n'ikintu n'ahantu umaze kumva ko nyine bitewe so muri make navuga ko bitewe na filime namaze gukina so filime maze gukina nazo ziranyemerera kuba navuga ati I can continue this Tony tugaruke kuri filme Gashugi ukunda gukina uri umuntu ukunda abakobwa uyu munsi
ni gitsina gore kwa uyu munsi uri kwa Diane je uri kwa Kariza je uri kwa Gatesi ngaho abantu bose wabagezemo toni mu buzima busanzwe buriya ndarengana kuko okay na mudakunda bakobwa ani buryo imana yavuga ngo umukunda ukunda mugenzi wawe nko bikunda abantu bose bakunda bakobwa no sari mutagira inshuti y'umukobwa ngiye hazavuye umusore ambwira ati nta nshuti y'umukobwa mfite ibintu bidashoboka rero ariko ibyo mba nkora muri Gashugi ntabwo ariko meze mu buzima busanzwe abantu benshi bazi ko ariko meze na commentaire ndazibona nyina benshi bazi ko ariko meze ariko ntabwo ariko meze ndashaje nditonda pe tadi ufite girlfriend wapi kubanje kwitekereza tonorambeshe oya na girlfriend ufite na girlfriend ufite umu ex se ndamufite mwatandukanye warageze muri filme Gashugi yego dusangize nk'iyo yabonaga nka role ukina uko yabyakiraga icyo gihe ntabwo ubundi yasohokaga episode umunsi ntabwo twavuganaga yabaga yakoze icyo bita gucuruza ubufu bana we yarazaga akambwira ngawe ngo buriya ukina ngo uri gusomana usomana ngo ngo nyine ubwo munsi twashwanye kugira twiga bigafata nk'ikindi cy'umweru nyine biraho ariko nyine yaje kubyakira amenya ko nyine ari akazi amenya ko nta kindi kiba kibyishe inyuma aza kubyakira bivuze ngo kuriya tubibona muri filime uramutse uhure na Gatesa ahandi hantu cyangwa Kariza parakisida nta kintu cyaba kigikisa ubwo dukurikije ibyo tubona muri filime se mubona iki oya nta kintu cyaba kubera ko nakubwira gute nta nubwo ibyo gahunda njya nzigiranye ngewe buriya ni nyine abakobwa ngewe nta n'umukobwa muri Gashugi ngirira nimero kandi mu kanya wahamagaraga umwe mu bakina muri Gashugi kandi nawe oya nawe yazimbasha nimero ze bazimaye mu sibejo ngirazo nawe mfite ariko bo bazifite kugeza ubu hari rero rubona utakina naruriye gusambana ntabwo nayikina turayikina wemura ntabwo ari usambanya ariko rero hari abantu bareba Gashugi kumva ngo iriya filime ngo niyo uburaya ngo bashake ukuntu bayihagarika ngo ukumva ibintu byinshi cyane ngo filime ngo ari musambanyi ngo nta muco gute se ubwo hariya se hari ubusambanyi mwabonyemo uya warebye filime ngo iri ubusambanyi wabonyemo hariya wenda icyo ngicyo n'ikintu wahera uvuga ngo filime gutya icyo navugaho ngaho wenda ngiye ibintu bya filime hari notion mbifiteho ariko nk'umuntu utagize ikintu abiziho abifata nk'ubusambanyi kubera ko Tony niba uri kumwe na Kariza muri chambre ni urugero muri mu gitanda ntago umuntu azatekereza ko icyo cyumba murimo abandi bantu bakirimo azavuga ati byacitse kabaye nicyo kibi abantu bari kureba filime ubu ngubu batabanje gusobanukirwa urareba filime ukaba tubigira reality ukavuga ati siko uri kubikora nasi ibyo bintu aya mashusho arifasha haba hari abantu bana bagiye batubabarira nta busambanyi burimo ni inyigisho ariko kuri ibyo Gashugi gifite inyigisho nyinshi cyane harimo inyigisho nyinshi cyane kubona ngo Tony ngo yaryamanye na Kariza ngo yaryamanye na Gatesi yaryamanye na Diane yaryamanye nani ntabwo nawe mwabonye ingaruka zamugezeho muri 30 na yarwaye umutezi uramwishe nta nubwo urakira ahubwo abanyarwanda tubatera amatsiko yo kureba season yindi igiye gukurikiraho oya byo ntabwo mba nshaka season ya kabiri wasanga tunazanapfa nawe aya muri season ntabwo napfa bibaze mpfuye muri season ya kabiri ahubwo ngomba kubyara nitege umwana wa Tony ikibazo se kujya henshi twamenye uzamubyarana nande oya nzabazanira undi mwana Kariza ko atakemera kubyara ahora muri swap Kariza sona bitanga ubundi uruhare rwa Diane rwose byarabayobeye
Nzishakira kana harakana harakana ariko. Karambwe nzari kugasaba. Umva hari agace kansetsa agace uhindura gashugi munyi. Gashugi niko nanubwo areba. Ura kumanga gashugi afite ikibazo. Sure. Gashugi ameze nk'igihunyira sibwo nabwo. Umwana we nyine twarabyumvikanye. Ako episode ira episode ira rore. Iranguye. Ibanje kongoramo. Ubundi gashugi arimo nkarore ibyiri zijya zingora. Dar eu cred că așa de mult, poate eu mă cumva nu. Dar apoi să vă, eu cred că am gîrul mână. Nu gîrul. Nu mai zburi jos, atâvona. Atâvona când îi vasanzgău. Când îi vasan amunză, ari, nu se, nu se vara mă gaburi da. Chiar zburi mână nu eu. Aia zonă chiar gata să abgut azi îngo. De atât să ai copii la coronizare nu rupem. Gata să. Vara mukora nejicând tu tamukund. Acum jen banjiru rupem undu zăbire. Iți văză se Tony. Ubungu bo acunda ba nu văse uka ba acunda. Iți ai rimi. Ei, jeu. Nisin jandu ba nu. Wai wai wai. Nu ne spuga bună gata. Gata să rupem la mukunda gata rigonde ucunda. Niko nyina batipe bo hanze habameze nkawe muri filme bameze. Oya. Ugera kwa Karizu kamwereka ko muri kumwe wagera kwa Gatesu kamwereka. Oya izo iyo mico ni yinuza. Iyo mico ni dusore sore. Na Tony. Ni dusore sore nga Tony. Akuraga nagari nga Titi. Ni nga Tony. Akse. Okay, Titi tukiri kuri filme Gashugi watubwira kugira ngo winjire muri filme Gashugi. Ese byagusabye iki? Ese witabiriye casting nkuko twumva ngo abandi baragenda bakitabira casting bamufata gakina cyangwa wagiye ubizi neza ko ugiye gukina muri iyo filme? Wone Gashugi kugira abanyegemo. Chef twarirwanaga mu materaniro. Akenshi twa turi kumwe kuko turaba div. Bana Shafi muri aba div. Turaba div. Rero buryo twaga turi mu materaniro akenshi. Akambwiye atari ko rero mfite proje ngiye gukora. Ndashaka tuzakorane. Ntambwiye ati sawa. Mbo ambwiye ati casting iri uyu munsi n'uyu izabera Kimironko ku murenge wa Kimironko. Ambwira ati ntacyo nzagira. Akuri byo mbaki nago nari ngiye gukora casting. No. Ahubwo nari ngiye gukora navuga ko ngo kujya mu nange magire yawo tuzakoranamo. Naragiye. Nange bango ariko nange byabaye nange byabaye ngombwa kunkora. Nange narakoze. Ndakora nyine arambwira ati tuzakorana gutya. Kuko icyo gihe nkora casting nago ngiye nagwe ari casting ya Gashugi. Yari yindi projet afite. Yari yindi projet afite ariko iyo projet nyine abayihagaritse. Komeza Gashugi. Birumvikana biragoye kugira ngo abe yakora projet byiri cyarimwe no muri ibi bihe bya Covid. Abizi nago batwemerera natwe. Mbonereho gusuhuza Gashugi. Gashugi twagusuhuje cyane. Turabizi ibi biganiro biraza kubirebura inzozi. Ubundi kiriya kigabo ngo ni Gashugi. Shakira nzonga mana yanjye. Gashugi ariko ni umwana mwiza. Apa. Nuko ari umudive. Niyo ngingo imurengera. Ubundi uriya sinjye mpamya ko afite idini. Gashugi niba utwumva dusubire. Twe twarabatijwe uzamubaza. Mu badive. Gashugi wese uko ko si yabikwibwira. Ntabwo nabizera. Uzaze ngo ujyane ku itorero abatirijweho. Ubu wambwira ngo bana muri korali. Wambwira indirimbo cyangwa mu diakoni. Oya nge ndo. Nahanga turirimbira nk'indirimbo imwe basi. Nase hano oya kare. Ikintu cyo kurimba n'ikintu cyanyije. Nibyo navuga. Indirimbo ni mu rusengero nyine bazamukira amajwi y'abantu. Ni ukuvuga ugendera ku bandi wowe wavuga. Ngendera kuri ritime yabo. Bo tugenda tugana ku musozo Tony Titi. Ndashaka kugusaba ko wagira abanyarwanda inama nk'abasore bakina nk'abasore bitwara nk'uko ukina muri filme Gashugi. Yeah. Niki wababwira?
sha subone byo nakababwiye n'ubundi byose nibaje kuri gashugi gashugi se byose barebe naho byatangiriye baziya n'igisubizo harimo n'igisubizo agusenyira ikintu n'inama nagira bari abasore iranagara ifu myiza yani ya mico ishobora gutuma turi kune ko narwaye muteze giye muri filime harimo kuba rwara sida indwara nyinshi zitandukanye ugasanga nyine uwa musore pfuye urimbwa pfuye nta kintu ugejejeho kumva ngo umuntu rwamusanze nyine uri kwicira n'izina kandi tuzi ko izina ry'umuntu ari ikintu kigenza byataye so inama nabagira mukomeze muri filime gashugi niyo nama ya mbere nama ya kabiri ni ukubyirinda kumva ko uri umusore ufite future kumva ko uri umusore niyo perezida yaratugiriye ikizere akavuga ati nitwe imbaraga z'ejo hazaza igihugu ntabwo ya yarabirebye nyine abona ko ari byo ntabwo yibeshye so rero natwe reka tubiranire tuve muri iyo mico y'ubusambanyi tunagira bagenzi bacu inama yewe niba ufite n'umushuti ubikora ntabwo yatumye ntabwo ari byiza ya ndumva ari izo nama nabagira ebyiri Tony wakoze kubana natwe mbere y'uko tukurekura akambanze nkubaza ikibazo kimwe Tony nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe mufitanye uwo muntu mwaba mufitanye irihe sano inde nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe icyo gihe nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe yes chanaho naba nkubeshye reka kubera kutamenyera kuba mu Rwanda biba bigoranye ntabwo nizi i Buganda Na secondaire nyine nayigiye i Buganda ibintu by'Ibinyarwanda ndakiza ku Kinyarwanda ariko nyine ibintu byo byagiye kure biramva Fasha kukimenya si cyangwa uragenda ikintu ugomba barakimbwire nanjye Okay nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe ni mama wawe nyirabukwe w'umufasha wa mukuru wawe ibyo binarubwo na 1.3 bimbajije nabyo nasubiramo kambi gusobanure neza wowe titi niba ufite mukuru wawe mukuru wawe afite umugore ubwo nyirabukwe w'uwo mugore ni nyine nyirabukwe w'uwo mugore ni mama w'umugabo we kandi mama w'umugabo we niwe mukuru wawe mama w'umugabo we ni we mama wawe nawe kuko umugabo ni mukuru we yari byansaba kwicara nk'umunsi wose nkabyiga ntabwo nabifata nubwo ibyo mbwiye ntabwo byibagiwe biragoye wabyiragiwe nyirabukwe ngo mu kimwe w'ibiki Tony na Shashi ni abavandimwe umugore wa Shashi nyirabukwe ni mama wa Shafi kandi mama wa Shafi niwe mama wa Tony none wabyumvise neza cyane murakoze murakoze nawe ubuse egoko twereka tubacike Tony wakoze kubana natwe ku bantu batarareba filime gashugi ni filime nziza ni filime ya Rukundo Arnaud uzwi ku izina rya Shafi cyangwa se Gashugi cyangwa se Pole Pole Jean Pole ku muntu utari wayireba yanirukira kuri YouTube akayireba turagushimiye cyane wakoze kubana natwe ikiganiro n'amakuru byo nakagaruka cyo tubasaba no gukora subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu mukore share and likes murakoze cyane ciao ciao